wowe ukurikiye ikiganiro ndizera ko nta gushidikanya uyu musore ko umuzi waba ukunda gospel cyangwa utayikunda, kandi niba warakurikiye ibindi biganiro nakoze ndizera ko uyu musore twamugarutseho. Uyu nta wundi ni Israel Mbonyi icyambu, abenshi muzi nka Israel Mbonyi. Mbonyi uri mu bahanzi bakunzwe cyane hano mu Rwanda no hanze yarwo, akaba nariwe muhanzi nyarwanda ufite agahigo ko kuzuza BKR nari umuhanzi nyarwanda. Nijoro rya Noheli kuri 25 z'ukwa 12 2024 yongeye kubishimangira aho icyambu live concert yongeye kuba sold out. Cyongeye kuba rero hano kuri Retina tugiye kugaruka ku bintu 10 utamenye kuri Mbonyi. Nk'urugero, umukobwa yateye inda, inkuru ze z'urukundo n'abandi mutegereje kuvumba mu bukwe bwa Israel Mbonyi, byose nabibazaniye. Njye ugiye kubagezaho ikiganiro hano kuri Retina, ndi Lilibi Osama. Ikaze. Israel Mbonyi ni umusore ukunzwe cyane, badatinya no kumushyira mu basore bafite uburanga hano mu Rwanda bakunzwe. Ubundi Israel Mbonyi ni umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ni umucuranzi, akaba n'umwanditsi w'indirimbo, kandi ibyo byose ndizera ko ubizi ko abikora neza cyane. Ubundi Israel Mbonyi yavutse tariki 20 z'ukwa 5 1992, avukira mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ariko ntabwo yahatinze kubera ko mu mwaka w'1997 yaje kuva muri Kongo we n'ababyeyi be baza gutura hano mu Rwanda, akaba nariho yakuriye. Israel Mbonyi yarize araminuza aho kaminuza yayirangirije mu Buhinde, akura impamyabumenyi y'icyiciro cya 3 cya kaminuza Masters Degree mu bijyanye n'ubuvuzi n'imiti pharmacy. Ubundi uyu musore abenshi mumumenye ari umuhanzi, ubundi mbere yari umucuranzi n'umwanditsi w'indirimbo, aho uyu musore utarabonaga n'amahirwe yo gutera amakorasi kubera ko hari abandi bamurenze, ariko ngo iyo igutindije iragutegera. Iya Israel Mbonyi nta speed gavana yari irimo kabisa, kubera ko iyamutegeye yaramwihutishije imukorera ibitangaza nk'uko nawe abyivugira, kubera ko uyu musore Israel Mbonyi yatangiye umuziki ku giti cye 2010, aho yasohoye album ye ya mbere 2014 ayita number 1. Yasohoye album ye ya mbere mu bintu by'imikino, album yari yakoreye mu rugo, atari nka biriya byo kujyana studio ngo bazitunganye. Yayikoranye n'umushiti we Bruce bafatanyije, ubundi ayishyira hanze mu mikino, ariko icyamutangaje ngo nukuntu iyo album yakunzwe cyane. Iyo album yakunzwe yayise number 1. Album yari iriho indirimbo 8, yarakunzwe koko yibereye mu gihugu cy'Ubuhinde. Iyo album nakwibutsaho nk'indirimbo zariho nka number 1 ku migezi n'izindi ndirimbo. Izi ndirimbo ndizera ko uzizi niba ukunda Israel Mbonyi. N'ubu unyarukiye kuri channel ye ya YouTube Israel Mbonyi wazisangaho, ni indirimbo zandikanye ubuhanga ziryoheye, kandi igitangaje ntabwo zikoze giprofessional nk'uko bitangazwa na Israel Mbonyi. Iyi album yahesheje Israel Mbonyi ibikombe nka Groove Award ya Best Diaspora. Kuva ubwo nawe yahise afatiraho aduha imiziki iryoshye kugeza na n'ubu, none kuri ubu akaba ari mu bahanzi bakunzwe. Kandi ntabwo afite iriya album imwe gusa, yakoze n'izindi nk'urugero Intashyo, Mbwira, Hari Ubuzima n'izindi, ariko ntiwagenda utavuze no ku ndirimbo afite yarebwe n'abantu benshi ko ari indirimbo yitwa Ni Nasiri, aho yarebwe na miliyoni zisaga 69 kuri channel ye ya YouTube.
Israel Mbonyi kuba mukurikiranye kuva kera niyakoraga indirimbo zifite amashusho, kubera ko uyu muhanzi ntakunda gukora indirimbo zifite amashusho nk'izi tumenyereye, kubera ko abantu uzasanga bashobora kurangazwa n'ibiri muri video cyane kurusha uko bakurikira ubutumwa ari kubagezaho. Akaba ariyo mpamvu ubu akora amashusho ari live, abona ari byo byiza, kandi akaba ari ko gashya nawe tumumenyereyeho nk'uko abyitangariza. Uyu musore Israel Mbonyi afite agahigo ko kuzuza Biki Arena, kandi n'abari bamuteze iminsi Mbonyi yaba sebeje yaberetse ko Imana asenga katari bayali, kubera ko ku ijoro rya Noheli yongeye kubishimangira yuzuza arena ku nshuro ya gatatu. Muri make ni uwa mbere akikurikira, umukurikira aza ku mwanya wa kane. Niba umuzi wamumbwira muri komenti, umwanya ni uwawe, ufite freedom yo kwandika komenti. Uza ku mwanya wa kane ukurikira Israel Mbonyi mu kuzuza arena cyangwa mu kugira abantu benshi mu bitaramo bibera muri arena. Uzi ko Israel Mbonyi bigeze kumubika ngo yapfuye? Ndizera ko niba warakunze gukurikirana entertainment kuva kera, nawe iyi nkuru yigeze kuguca mu matwi yawe. Tariki ya 6 Kamena 2021, iyi nkuru yatangajwe na channel ya YouTube yitwa Fast TV Show. Bano ni babihemu ndamuke ngo bashaka views, batangaza amakuru y'ibihuha, aho na Israel Mbonyi abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram yatangarije abakunzi be ko ari amakuru atariyo, kandi ababajwe n'abashaka views babikuye mu gutangaza inkuru z'ibihuha. Indi nkuru ushobora kuba utaramenye ni igihe igeze gusohoka ifoto igaragaza umusore uteye ugiye gusa na Israel Mbonyi asomana n'umukobwa wambaye agakabutura kagufi na cyenda ko hejuru nako kagufi. Bamwe mu bafana birabarakaza ngo nibyari ngombwa ko abigaragaza mwa buriya buryo, abandi ngo ni byiza kuba agaragaje amarangamutima ye. Ariko Israel Mbonyi abinyujije ku rubuga rwe rwa X yatangaje ko inkuru ari ibihuha, ahubwo ko asaba imbabazi couple y'abandi ko bari bamwitiranyije. Kandi Israel Mbonyi hari n'izindi nkuru zigeze kumuvugwaho, aho hagaragaye indi foto Israel Mbonyi hari umukobwa umuryamye ku rutugu. Bamwe batangira kwemeza ko ari umukunzi we, ariko naho nyuma byaje kugaragara ko atari umukunzi we. Twikomereza naho indi nkuru imaze iminsi ivugwa nuko ngo Israel Mbonyi yaba yarateye inda, ariko amakuru ahari yizewe ngiye mbatangariza nuko ababitangaje ari abashaka views. Niba abandi babihemu ndamuke bari guhemukira abandi ngo bashaka views, abo nabari bashaka guharabika umusore wacu dukunda cyane Israel Mbonyi. Abo nabari bashaka kumuharabika ngo barebe ko igitaramo cye cyaseba kitazamo abantu benshi bashaka kumuharabika ngo asebe mu bandi, ariko Imana asenga si bayari. Israel Mbonyi yabigaragaje kabisa. Twerekeza mu buzima bw'urukundo bwa Israel Mbonyi Cyambu. Uyu musore yemereye Isimbi TV ko afite umukobwa bakunda. Bamubajije iby'ubukwe nta byinshi yatangaje uretse kuvuga ko ubukwe bwe buzaba ari ku wa 6, nawe atazi umwaka. Ubwo biteguye kuvumba mu gikwe cya Mbonyi, mukomeze mutegereze mucyaze ibiyiko n'amafoke, mwitwaze n'agasenda, mushonje muhishiwe. Ubukwe bwa Israel Mbonyi ntabwo bwari bwatangazwa nawe kuko ntabwo azi umwaka. Rero ibi nibyo twari twabateguriye, twabakusanyirije kubivugwa kuri Israel Mbonyi. Bamwe mwari muri kutubaza ngo tubabwire ngo amakuru atandukanye kuri Israel Mbonyi, ni amwe mu ncamake twabateguriye, ariko tuzabategurira ikindi kiganiro kirambuye neza tubabwira amateka ye tuyava imuzi n'imuzingo. Hano ho muratuzi ni kuri Retina, twateguye bimwe mu bintu 10 utaruzi kuri Israel Mbonyi. Hano ni kuri Retina, wari kumwe nanjye Lilibi Osama. Nakagaruka,
ciao ciao, shalom.